Ako uretse nkubaza, nkawe ubu ngubu uri kunkubona gutya, unjyana he? Nkujyana se mwana, mbona deal ngende gushaka kukwereka. Bwoko ki? Deal bwoko ki? Iki aha? Burasi ntabwo mubona ko hari ikintu wamukorera ku kintu kijyanye no gutereta? Ufite umwanya wotse iteke, wowe mungana agenda muvugana, sinjye navugana iki nabo. None se tuvuga ko nta kintu muravugana? Njyewe? Gusa mwana wagira kakugira, Nyamara mwana hari ikintu cyavamo. Hari ikintu Ariko se cyavamo. uretse nkubaza, sibyo? Eh. Jamais yingo wowe ubundi wowe wamukunze ukaba twamukunze nyine, wambwira nkamukugezaho. Oya. Sibyo? Oya. Mu buryo nke cyangwa ubundi. Oya. Eh. Ahubwo rero ndi kugira ngo wowe wagenda, wowe wamubwira uti Reka nkubwire rero. Gira nkana kirwana vugana buriya, reka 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 ahubwo. Ndugira ukuntu twabigenza nyine yagezeyo. Ko muri kureba nk'abaje gutereta? N'uyu. Urashize noneho. Ntabwo ari wowe ra? Dusore mwe mubona mutarinjije, mugende haza ufite gahunda. Ariko usibye ko nakubwiye ko kuri igicucu, si wowe wari uje gutereta? Mwumvira mwumvira. Nimuvuge ikibagenza, mureke kujeje. Si wowe twatuje uje gutereta? Nase mwumvira, nabikubwiye se? Twatuje tuvuga tuti agira ite aterete, none biranze. Njye nawe twabivuganye ko nje gutereta. Ariko njyewe nakurebeye ndavuga ati umukobwa muraberanye. Ubwo nyine wandebeye. He. Burya sinarinzi ko abantu b'abagabo bigira nk'injajwe. Uretse nkubwire, tuza nawe ugenda amarembo. Vuga nawe utankora. Wandebeye birumvikana, ubwo se ari kuki abandi barebera abandi? None icyo utabona ni igiki? Ngo nuyu, ngo nuyu, ngo nuyu, ni ku bandi barebera abandi se? Bigenze ute se? Reba iyi, bigenze ute sha? Buriya njyewe nzavuna umuntu umunsi umwe. Nyine bigenze ute? Njyewe nzavuna umuntu. Bigenze ute, tubwire. Umusenzi sha. Uzamuvune. Umusenzi sha. Inde se, inde? Hari umuntu wakumenyereye se? Njyewe niboneye ifi, ngize ngo njyewe nyirobe, ngiye kuyirobera, mbona igihwishi cy'umusore cy'igikonkobotsi kiraje kiramujyanye sha. Niko bimeze, tukaba tukiri aha tutaranajya kumusapotinga ngo tuba tubi Mutwereke se tubanze tumenye. Bamutweretse se? Ariko ntuduture umujinya, tubwire. Mushaka ngahe? Miliyoni zingahe? Ndemera nzitanga, umuntu ntamenyere, ntabwo yamenyera ngo njyewe murebere. Ku bijyanye na miliyoni ho sha turakuzura, ntawe byo miliyoni zo ntazihangana, ahubwo tubwire ugiye kuguha agasada ko kumuhanyira. Ndavuze ngo mbanza mu ijisho, mbanza nzane za ruporo, mpite mwunamisha, mpite mwanura, urumva, mpite mugaruka, mpite mwanura n'ijisho. Nyine. Wari uzi n'ikindi mwana? Uyu muntu aje kudukubita, ari kutubeshya. Wapi wapi mwana wapi. Yewe we, reka reka, ibisa nabivamo. Uri kwitetesha mu biki? Yaba ari we bari banakubise. Ntawe uzi sha. Noneho rero Yaba ari we bari mugire icyo banakubise. mumfasha. Musenzi araje aramenyera nyaka umukobwa sha, amaze kumwibonera. We yo banamukwaka sha. Mva sha, jyana sha. Sha, we yo banamukwaka kabisa.